ariko biransaba kugira ngo nyifurirambe bampaye uburyo abantu bari gushaka gusaba mutation burabafasha mukurikire neza murebe uko steps ducamo kugira ngo uze kwinjira muri la system ya REB kugira ngo ubashe gusaba mutation. Nafashe message anjirimo ya password ngiye kwikuramo nyifashishe kugira ninjiremo the record ni iyi guhera w.ly hose niko iyi ni code yes ngo nta wundi muntu nemere kwisharinga then ndazanye pasting hara kuri link hara kuri password ngaruke muri Chrome kuri ya site ndiho tse nuwinjira muri login with my new password then password ni pasting tarengiye then login. I'm sorry a little bit. Shono gukirika handitse I don't have a password. Then so exactly nkuko mubibona ubu nageze muri system nitwa ukizagira Gaspar I'm a teacher in primary school then ubu ngubu nakoresheje ya password bampaye password barayikoreza muri message ariko akantu gato ntababwiye nuko igiye kwinjira ubwa mbere urekenera byonyine nimero yawe ya telefone y'umutica yawe ku giti cyawe na password yitwa 1234 ibyo kibishyira muri akora login then bahita bakubwira ngo bahita kwerereza message muri kuri irimo iri ya password nshasha yo gukoresha the password rero kuyikuramo witonde nuko urakoresha ibimenyetso 8 baraba bakoherereje so hano ushobora kubona my documents on your profile runako my profile maybe is not completed but za steps tuza kunyuramo turaje tuzirebe ubu bwari uburyo bwo kwinjiramo murakoze so you can see here I am a class teacher so maze kugeramo nkora byose nshaka ndahita ngira ni ndahita nkora log out suni rero turaje turebe uburyo usohokamo murakoze cyane iyi video y'sharing n'uburyo bwo kwinjiramo ngo ugere kuri dashboard ugere kuri profile yawe murakoze kora subscribe kuri iyi channel.